Amahoro bene data muri Kristo Yesu, bakunzi ba Hope Family Ministries, tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Uhoraho Mana ishobora byose, muremyi w'ijuru n'isi, tuguhaye icyubahiro, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye w'ijambo ryawe. Tukweretse imitima yose igiye kwakira ijambo, byose tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amazina ni Gaston Prince, ndi umuvugabutumwa, ndi umugabo, mfite umufasha ndetse n'abana. Uyu munsi turakomeza n'inyigisho yacu ku nsanganyamatsiko igira iti umutima ugambirira ibibi. Uyu munsi tugiye kuvuga ku mutima ugambirira ibibi cyangwa ugambirira nabi, nk'uko tubisoma mu Migani ibice 6 umurongo 16 kugera 19. Haranditse ngo hariho ibintu 6 ndetse 7 Uwiteka yanga bimubera ikizira n'ibi. Hariho ibintu 6 ndetse 7 Uwiteka yanga bimubera ikizira n'ibi. Icya mbere, amaso y'ubwibone. Icya kabiri, ururimi rubeshya. 3, amaboko avusha amaraso atariho urubanza. 4, umutima ugambirira ibibi. 5, amaguru yihutira kugira urugomo. 6, umugabo w'indarikwa uvuga ibinyoma. 7, uteranya abavandimwe. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku mutima ugambirira ibibi. Umutima ugambirira ibibi ni ikizira cya 4 muri 7 Imana yanga. Mu yandi magambo, umutima ugambirira ibibi, uyu mutima cyangwa se icyo kizira ntabwo Uwiteka akishimira, ndetse uyu mutima ugambirira ibibi ntabwo Uwiteka awishimira. Reka tuganire, reka turebe icyo Bibiliya ibivugaho. Tuvuge ku mwami Herode. Umwami Herode yayoboraga Roma, cyangwa se ni mu gihe Roma yari iyoboye isi, ariko ubwami bw'Ubuyuda bwari buri munsi y'ibirenge bya Roma. Rero Yesu yavutse mu gihe cy'umwami Herode. Mu kuvuga k'umwami Yesu ku ngoma y'umwami Herode, kubera ko nta bwami bubiri bujya bubangikana, Herode amenye ko Yesu yavutse yagize ubwoba, ahagarika umutima. Abagabo baragwira. Ibaze kugira ngo umuntu ahagarike umutima awutewe cyangwa se agire ubwoba awutewe n'uruhinja rwavutse ngo ruzamusimbura. Ubundi muri make uruhinja rwavutse ruzakura ryari kugeza ku gusimbura. Ariko kubera kutamenya amateka, yari azi ko Yesu Kristo aje kumusimbura, ariko umwami Yesu Kristo ntabwo yashakaga ubwami bwo mu isi, kuko ijuru ubwaryo riramuhagije. Yesu Kristo ntabwo yigeze ashaka ubwami bw'iyi si, kuko mu ijuru aho ahari yicaye iburyo bw'Imana haramuhagije. Ntabwo umuntu yava mu ijuru ngo yifuze ibyo mu isi, kuko isi, ibiri mu isi kuri Yesu ni ibintu biri hasi. Yesu Kristo we ari hejuru ya byose, kandi ijuru riruta byose. Rero umwami Herode, kubera kutamenya amateka, byatumye yitiranya ibintu agira ngo Yesu Kristo wavutse aje kumusimbura. Kandi Yesu mu cyamuzanye mu isi ntabwo ari ukuza kuba ku isi mu bwami, oya, yaraje gucungura umwana w'umuntu kugira ngo abarirwe ibyaha yakoze. Matayo 2:7 haranditse ngo nuko Herode ahamagara abanyabwenge rwihishwa, abasobanuza neza igihe baboneye ya nyenyeri. Mu gihe cyo kuvuka kwa Yesu, abanyabwenge nibo babonye cyangwa se nibo bamenye mbere y'uko Yesu yavutse. Bagendeye ku nyenyeri babonye barayikurikira. Rero Herode yamaze kumenya ko abanyabwenge bamaze kumenya ko Yesu yavutse, yarahamagaye kugira ngo
abasobanuze neza igihe babona inyenyeri, abihuze n'ubuhanuzi. Byagenze gute? Kubera ko ntawureze umugambi w'Imana ngo bishoboke, uhoraho Imana yasanze abanyabwenge mu nzira ababuza gusubira kwa Herode. Byatumye Herode arakara cyane, atangira kwica impinja zose zitarengeje imyaka 2, birangira ndetse n'abana b'inzirakarengane ba Rasheli babigendeyemo kubera ko bari baragwingiye. Matayo 2:13 handitse ngo, Matayo 2:13 handitse ngo, Herode abonye ko yatengushwe n'aba banyabwenge ararakara cyane, aratuma ngo bice abana b'abahungu bose bari i Betelehemu no mu misozi yose iri bugufi bwaho, bamaze imyaka 2 n'abatarayimara, nk'uko yagereranyije igihe yasobanuriwe n'abo banyabwenge. Herode abonye ko yatengushywe na ba banyabwenge ararakara cyane, aratuma ngo bice abana b'abahungu bose bari i Betelehemu no mu misozi yose iri bugufi bwaho, bamaze imyaka 2 n'abatarayimara, nk'uko yagereranije igihe yasobanuriwe n'abo banyabwenge. Mwabyumvise? Herode amaze kubona abanyabwenge yabwiye ko baza kumubwira nawe ngo ajye kuramya batagarutse, yahise arakara, aravuga ati noneho bice abana bose kugera ku myaka 2 uhereye ku bavutse bose bicwe. Byarangiye n'abana b'umudamu witwa Rasheli babigendemo ko abana be bari baragwingiye, nabo abarimu bica abo bana babagezeho, babona abo bana nabo ntibarageze imyaka 2 kandi nyamara bari barakuze kubera kugwingira. Herode kubera gukunda ubwami bwe nawe yakoze amakosa, yagambiriye nabi, ashaka kwica Yesu Kristo akivuka, ariko ntabwo byari bukunde kuko umugambi w'Imana ntabwo ujya uburizwamo. Nta kintu na kimwe wakora ngo ubuze umugambi w'Imana gusohora, ntabwo bishoboka. Kubera impamvu utabishobora wowe umwana w'umuntu ni uko imbaraga z'Imana ziri hejuru y'imbaraga zose. Niyo mpamvu icyo Imana yagambiriye nta muntu waza kugihindura, nta wagikoraho. Aho wanyura hose, ibyakubaho byose, umugambi w'Imana ntabwo ujya uburizwamo. Bene data, reka tubagire inama nshuti z'umusaraba, mugomba kumenya ko umutima ugambira ibibi wese Imana iwurwanya. Icyaba cyiza ni uko ufite umutima ugambira ibibi ahindura akagambirira ibyiza. Bantu mwagambiye nabi, nimureke ishyari, mureke urwango, kuko byazabageza kure. Mureke kumera nk'umwami Herode wagize urwango, akagira ishyari, akagira ibi byose mu mutima we, agatekereza nabi kubera ko yumvise ko havutse umwami Yesu. Kubera kutamenya amateka arimo akoranaho amakosa. Gusa mumenye ko umutima wose ugambira ibibi Imana iwurwanya. Nimuhindure, mugambirire ibyiza, mushake ibyiza kandi mubigundire. Bene data, nimushake ibyiza kandi mubigundire. Mwakire ijambo ry'Imana. Nyagasani abahire. Amen.